Umva, umukobwa windeba nawe, niba ari n'umukobwa, ari n'umudamu windeba nawe, ko ntacyo waminduraho nta n'ubwo unzi. Aya tutayifata nabi nuko Atayifate, mwazana ibigambo gutya, ntayifate nabi. Kamari, ndakwiyamye aho. Nawe ndakwiyamye. Kamisazi guca amazuru. Yesu, Imana igufashe. Umva rero mbabwire, n'ubundi yaje, reka duhamagare. Ariko dukorana turi batatu, twari twabivuze, ntitubana na Kamariza hano. Rero n'undi munsi ugomba gushaka uburyo bwose twese utuvugisha tukakwemera cyangwa Nese nimero zawe ziriho, mukobwa? Ziramaze, niba zitariho hari iza Rusaro, iza Rusaro se nizo naziriho. Cyokora Imana irihangana. Ese ubu Cyokora reka bw'ibi ndaza no kubivuga, umuntu wese utekereza nk'aho umeze nkawe. Urabona prank. Amahero. Hey guys, rero nk'uko mubibona tugarutse nka The Sister Show. Mu by'ukuri ya turabashuje cyane, dukomeje gushimira buri muntu wese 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 ukomeje kudushyigikira, dukomeje gushimira buri muntu wese ukanda sub, amaviews akiyongera. Ni ukuri turabashimiye n'iby'agaciro. So uko mubibona rero, mwamubonye Rusaro, ubu nibwo aba tugezeho, aba Sha, Rusaro asigaye ari yatinze. umwana mubi. Ngo mugiye kuneza abantu se? Nosha, usigaye wanga gukora. Ibaze igihe twicaye tukagutegereza. Guys, batangiye ryari? Amasegonda 3. Rusa, reka mubwire, uretse gato nako ibyo ndaje ndabibabwira mu kanya. Buriya nicyo kintu kigize gute kizinduye, ndaje ndabibabwira none aha. So rero guys, turagira ngo Rusaro nyine agere asuhuze abafana bacu. Eka reka, mbaye umushyitsi, mbaye umushyitsi. Hey guys, welcome to our YouTube channel, The Sisters Show. Nk'ibisanzwe tumeze neza, ubwo iyo turi bazima ibintu byose biba bishoboka, sibyo Feri? Yego, nizere ko nabo Nari bameze mbakumbuye neza. Uwo bitameze neza, umva ko ejo bizagenda gute? Nameze neza, dukomeze gusenga. So rero guys, nagira ngo ngire gute nibirundikane Rusaro. Rusa, uyu munsi nyine njye na Kamariza twicaye turavuga, Rusaro turarambiwe, turarambiwe, turarambiwe. Bakunzi bacu, murabizi neza ko twatangiye cumi turi abasisters batatu, ariko kama njye nsigaye mbona dukora turi babiri. Namwe murabizi. Turabizi si iki guys? Guys. Nk'ubu nimureba tubyutse dutangira tugiye gukora, Rusaro umuntu aramubwira ngo ngwino mukore, n'ababikeneye aba ari agato, tubwire niba utabikeneye tubimenye. Guys, mubizi ko mbakunda cyane. Aya wikiregura. Cyane. Wikiregura, ejo bundi narakoze, barangije baratubwira. Mukomeze mukoresha ibyo byiza. Dukomeze Mukore dukomeze neza ko abantu bawe twatangiye cyane. cano turi batatu. Guys, Ushaka bagiye dukomeze kumesa turi mwaje babiri. Mukanyiranura. Ah, ah, Rusa mani, jya ureka. Ngo bagiye kunkora prank. Ntabwo ari Eh, prank, ntabwo ari man. prank, ntabwo ari prank, ndabizi. Uyu mwana Guys. se yagasa turi muri prank? Turajya tubwire abakunzi bacu ni ukubera iki Guys, tukubwira ngo murabizi ko dukora mbakunda cyane, ndabizi babipanze ndi mu cyumba, no ngo ni basobanurire prank. impamvu. Oya, nta mpamvu. Dukomeje, okay. Nzayibabwira, sibyo rata? Uzayibabwira, irabwire nona kugira guys, noneho Yarabirambiwe. Guys, niyo kugira ngo mubibone, hanyuma Guys, reba abantu nibatwereke nk'aba ngaba bakwitiranyije. Amavideos yose tumaze gukora, Rusaro umaze kugaragayemo Ifi ibintu byose kangahe? Yabigize prank. Ibihe? Ejo bundi watubeshye ngo iki? Nkubeshye? Kangure mu maso. Nusubira ko byari prank, ngo ngo mbeshya ngo Reba nakoze nyine. impanuka. Urabona iyo Iyo ndebye fiye muri amaso ngo mura nawe mwitegereje neza. Ese Rusaro, ni izina ry'Imana, ntabwo Nari nkumbuye abantu banjye. Rusaro, ni cyo kiganiro uyu munsi ushaka tuvuge. Nari nkumbuye abantu banjye, kambaze mbasuhuze. Njye niba ari n'ibyo ngibi, iyi cano ndayireka. Haguruka sibyo rata abantu maguruka se maguruka iki mubone rero cana igeze ahantu ishimishije. Reba oya reba umva nkubwire reba kumubyutsa dukore akongera gusamurira akiyoroza. Mwamaze gusetinga none se mubwire icyo dukora n'abazungu ngiye nkora nk'abazungu. Kuki ngomba kwigana imico ye nasi uri umuzungu? Jya ukorera ku gihe fiye. Yes we guys ubu ngubu tujye dukorera ku gihe. Reka maze nkubwire ko tugomba kubyuka tukitunganya sibyo? Abandi twarinze aho tusoze kwitunganya. Rusaro akiryamye namwe mwumve akiryamye mu by'ukuri njye nagiye gucika intege ni ukuri mutoya. Njye nangiye gucika intege kubera iki? Kubera Rusaro. Twatangiye cyane turi batatu. Rusaro oya mani ntabwo ari prank pe, kandi n'izina ry'Imana n'ijuru ntabwo ari prank. Ni prank ku izina ry'Imana nimba nkubeshye ntabwo ari prank. Bwira abakunzi bacu impamvu utagishaka. Reka mbabwire fi ubona azabona ijuru rata muri mwese muri mwese ubu sawa uzarijyamo. Yes njyewe rero ninjye uzajya winjiza abantu. Oya guys Rusa noneho nje maze gukora video zigera muri 5 hafi 6. Rata nabonaga abantu bankombeye bandika ngo dukombiye umwe. Hanyuma nyine tubwira impamvu udakorana naje tuzajya dukorana. Nabwo yaje ari uko twamwinginze turamubwira Rusaro ugomba kuza, bitari ibyo ngibyo turagukora kuri channel. Rusaro mbaraga twatangiye uziko munyweye kuri channel hari abahita bayibisiba ntibazongera kubare muzika ari ngikunzwe. Hanyuma se impamvu bagukunze nyine ari ukugira ngo bahereze ibintu byiza bishime banezerwe nyine nanjye ndakunzwe ariko se nyine kubera cyane niba bakuze cyane rero bakabaye ugomba kuza ukagira icyo uhereze nyine abakunzi bacu. Ngikunzwe cyane rata guys reka mbabwire Rusa njye mureke mbabwire wineshe umutwe tugeze mu gihe cyo gukora cyane rero mbabarira mu intererano ko tugize benshi ze kandi nejo bundi erega nawe nabonye cyagiye kuntererana nubwo uvuga ngo nkushyizemo guys babipanganye none nawe ntabwo twabipanganye mani. Kamariza wenda reka mwari yambwiye impamvu ariko njyewe maze iminsi nkorana na Kamariza. Rusaro yarabuze yarahindutse nawe abaryamye guys tukabyuka tukagenda tukamusiga mu buriri. Erega no kuryama ni byiza biruhura umubiri biruhura umubiri ahubwo ujye uryama. Njye mureke mbabwire bitari ibi ngibi Rusaro njye yicana ndayiva. Niba wenda hari n'utugezeho niba hari n'utugezeho turatugabana. Reka mbabwire muri iyi minsi ngamura video Fiya asigaye akorana na Kamariza nkavugana reka mbabwire Fiya yanga ngo kuzijyamo ngo ziteje ikibazo. Ariko mureke mbabwire namwe bakunzi bacu ndetse n'abantu bari inyuma hariya ya kamera njye mbaregere Rusaro mwese mbaregere Rusaro turatugabana bagiye kutugabana ariko nabo rwose tugomba kutugabana twese tugacucu. Reka tube tugusezereye. Hey guys guhera uyu munsi rero Fiye turamusezereye n'abagiye oya Rusa kwizira ry'Imana njereka nkubwire bitari ibyo ngibyo njye ndava muri iyi ntuzi nyine turagusezereye nkuko twabyiyemeje urasezera se waranyijije uyu bitagaragara ahubwo niwe dukura ntabwo nishimye oya njye nkumuye twamukura mari tumuhe n'imerekezo njye nkumuye uzi umva mubwira kuva uyu munsi umva nyine njye munkuyemo cyane yahita ihagarara bakavuga ati Rusaro bwatari sinzongera kuba none se mbabaze guys ndakunzwe nyine reka mbaze ikibazo Rusaro ubundi ko tudakora ubundi ko tudakorana nawe wari wabona bananirwa guys akazi kabaye kenshi niyo mpamvu rata mutakimbona ariko kuwa kenshi dukorana kubera iki rero bwira abakunzi bacu kandi ndabizi neza hari n'ababyibaza abakunzi bacu barabibaza tugiye gukorera umuntu prank guys tugiye gukorera umuntu prank yavuganye na Kamariza amubwira ashaka kuza ngo tugire ikiganiro dukorana tugire ikiganiro dukorana none tugiye kumukorera prank. Guys, tugiye Izi ntuze ntari buzibone Ese wavuga. Niyo nayishyira nkanga Tuvuge vuga gusa ko watinze, sibyo? Iyi ngiyi se kakubwiye wayishyira nk'aha ngaha. Aha ngaha ntahica babyumva. Ngiye kandi bujya kumufata hanze. Reka nyigire cyangwa utabyitayeho. Mutabyitayeho. Ubwo kuko tumutegereje. Guys, nyine ni umuntu tugiye gukora prank murabibona. Si bose barimo baranyumva. Nawe mukurikire. Gusa wakicaye hano hejuru, we yaza akicara hagati kugira ngo ajye. Nawe Kamariza aragera hagati. Negera hano yicara. Kubera ko ni munini. Iyo misego yigere arabanza aze nk'aha ngaha tumutoke ngo ari nk'aha nta kibazo. Reka mubwire shu noneho naza urumva naza wenda ngiye wagira ngo turi kuvuga agiye kwicara njye asa nk'unkata wenda ukigeza hariya nyuma amaze tumaze kubimubwira tukabona uko twegerana. Nari yewe Rusa niyo wamenya aha Rusa wereka nkwereke si gutya. Guys, haraje. Karibu wapi yageze zahise ajya. Yewe neza. Icara hano. Haratose. Meze utese? Ameze neza. Se uriya we ko ataranaza ngo atangire adukorere. Mama reka mani aze. Ajya dutange ubu twagutegereje. Namubwiye saa yine dore n'iminota ine. Ko zarazubahirije. Ni ukuri nubahiriza isaha. So nyine uyu nguyu nawe nababwiye yitwa Radu ni Eduse. Njya nkunda mwita Raduse. Safi ko mbona uri beza. Wapi kuri muri telefone. Nanjye nitwa Rusaro. Ndakuboneye cyane. Ndabona icyamamare nubwo mbona yagize bisi. Ari muri telefone. Safi wavuye muri telefone. Mbabarira ariko naze nababujije gukora kandi. None se ntabwo arazi ngo dukwe twe turimo kwibwira. Nese wamamagaye ko mbona nimero ntazi. Nese kuva muri telefone akajya kugatuma mukora. Ndakwanga. Se none hano akabanga n'umuntu aje. Ah ndabiyana. Yewe mihorere. Si wagira kugaragaza kamere. None se rata si tuguhaye karibi ikindi bashaka ni iki? Mihorere. Ndabiyamye rero. Kristo. Kandi ntazi baguteye cyangwa nazereka ubundi mbanze mbibarize. Iyi ni tuga tuzakorana. Ese kubera icyo hamagara umuntu umwe kuki twese tudahamagara ubuzi gute ko twebwe wenda tubishaka? Kuki wahamagaye umwe wari kandi Kamariza ikindi nawe yabitubwiye ejo njyewe numva nyine ikibazo nta kirimo ariko twese oya uretse gato Kamariza reka tureke kwiha wenda bari hanze ariko ubizi gute ko twebwe wenda bitatubangamiye? Niba umuntu aturutse hirya akakubwira ngo nanjye yabimbwiye ejo niba uturutse hirya umuntu akakubwira ngo mukorane kuko turakorana ntabwo wikorana icyo ni icya mbere wari kubanza ukajya gute natwe ukatubaza ukumva niba tubishaka cyangwa tutabikeneye. Ngewe ibaze yuko nanabyibukaga ngiye kumva nkumva umuntu arampamagara arambwira ngo umuntu arimo araza. Nese nyine ntabwo nabikubwiye. Nasa bitubwiye gihari. Kamari wabitubwiye nijoro. Kamari mbabarira muvuga ngo ubwo ntabwo mushaka gukorana nawe ariko njye nawe babwiye. Oya none se Kamari ni ukuzamura nawe tubujije. Mbanze mubaze ikibazo kimwe. Iyo ubivuga mbere ataraza kugira ngo njye se narizeho ubwo karimo araza n'uyu munsi ko njya kubona ngo nufashe telefone uravuze ngo ngarahageze kamere mbi. Cyakoze nyine none oya reka mubwire ntabwo nigeze muhamagara. Byagenze bite? Ibiganiro mukora hariho nimero naramwandikiye. Iyo umubwira se akatubaza cyangwa nawe ukamwaka nimero yacu cyangwa hariho nimero ebyiri uyu nguyu uyu numvaga ko oya mujye mugabanya kubangamira abantu. Oya reka nkubwire rati nkubwire nabi simuzi. Urayinyereka ariko se uyu we kubera icyo numva ko nimero imwe nimero ari umunani nasi we kuki utamwandikiye cyangwa se nkamubwire ngo nanjye babimbwiye ejo ndakwiyemye njya ko nagasuzugura kandi sinkunda agasuzugura n'undi munsi. Shafi nuko kumandira umuntu ariko nyine ntabwo ndi mu b'Imana biba bimbabaje. Nese reka mbaze ngo baze ikibazo kimwe twamare ko uyu munsi waruzi gahunda dufite kuki utavuze waruzi ibiganiro tugiye ntago warubizi ko ari buze ibiki se narinzi kamari mbabarira nidushwane sibyo dupfuye umuntu ngiye hano nzi naca nase nayizi ubundi se kuki ujya gukorana n'abantu batanazwi nta n'isoni umuntu arashaka views ashaka kuzamuka nase wowe bazamuye ukamureba nayo narebye no kuri nayo gusa ntayo warebye nayo narebye pe kumujye muri ku mutima. Umva umukobwa windeba nawe niba ari n'umukobwa ari n'umudamu windeba nawe ko ntacyo waminduraho nta n'ubwo unzi ara tutayifata nabi nuko atari mwazana ibigambo gutya ntabifate nabi amari ndakwiyamye nawe ndakwiyamye kamisazi guca amazuru. Imana igufashe. Umva rero mbabwire n'ubundi yaje reka duhamagare aze njyewe ntabwo nkorana nawe mumuhamagare aze naza ndacondagira sinkorana nawe sinkunda agasuzuguro. Oya reka nkubwire ratashiri urabona ko kuri nimero hariho nimero ebyiri sibyo kuri channel hariho nimero ebyiri ngo kuri nimero we nagize hari igihe umuntu nk'ubu nanjye mfite nimero ebyiri nkoresha ntushaka gukoresha WhatsApp ebyiri oya bibaho ndamwandikira yewe yaranambwiye reka nkwereke chat ye aranga ati nzabaza bagenzi banjye ndamubwira ati nta kibazo uzanambwira n'umunsi tuzakoreraho ndakomeza ndamwihorera ikosa dore ni Kamariza. Oya ndakwiyemere ukuntu aje wagira ngo yavuganye natwe wese yavuganye ikibazo ni Kamariza waba hano Kamariza waba hano nyine twavuganye ntabwo wagira ngo aragenda nk'ugenda muri nuza. Oya reka nkubwire ubutaha nk'uko ubona ko dukorana turi batatu twabyigana twabivuze ntitubana na Kamariza hano rero n'undi munsi ugomba gushaka uburyo bwose twese tuvugisha tukakwemera cyangwa tukakwemera. Nese nimero zawe ziriho mukobwa ziramaze niba zitariho hari iza Rusaro se neza naziriho nanjye ngo byaranshanze. Erega burinze bigera aha duhamagaye umuntu tuzi ngo tugiye gutangira gukora njya kumva Kamariza ngo arahageze indezi ngo wa muntu wavuze ngo tuzakorane. Erega nimba umuntu agusabye ikiganiro ibintu bigomba kujya no kuri gahunda. Reka nkubwire inshuti yanjye simvuze ngo ntitwakorana ariko nanone aho bigeze oya aho bifuza kugera nanone oya nanone sindamureba cyane ariko niba nafite views nyanjye sinakorana nawe ko nkeneye umuntu nukuri ufite views nyinshi ntangiye kugira ngere aho ngomba kujya tuzamuke. Watangiye ute? Natangiye kuri ba Karine views bafite nizo ufite uyu munsi kugira ngo gufasha abantu baturutse hanze baramaze bo nibo wikiyemera bo nibo se baramaze none niba namurusha kurebwa yaje ashaka gukorana natwe ashaka iki urifuza nta naho uteze kugera nimba ari ibyo ngibyo. Oya ariko kugira ngo ibintu bibe intambara nturutse Kacyiru sibyo ntabwo ushinzwe kumenya aho uturutse wimbwira aho uturutse nizere ko wabwiye uyu nguyu ntose urangira ngo uturutse nta nubwo nigeze mubwira ati namubwiye ati basi uzabaze bagenzi bawe ngewe ubwo naje twereka chat wavuze ngo uzabaze bagenzi bawe nabinyereke excuse me nabinyereke ngira vuba vuba singibe mbere soma dore namwandikiye mwiriwe neza nitwa Cyusa Edouce ndi oh thank you Cyusa umeze neza wampaye link yawe sorry natinze kubona message yawe ndayimuha ndangije arambwira merci nijoro nari nayibonye twapanga tukazakora ubona umwanya ryari ukorera ngenda hari twe dukunze gukora kwa kane. Sha reka ngwe ko numvire kutubwira ibintu byinshi biturira umwanya wenyereka wambwiye ngo baze bagenzi bawe dusomera chat yose mwajyanye ko ntidukeneye kubimenya ibyo. Ubwo yarambwiye ngo bakorera Kicukiro ndabatuke ntari yego niba ndaza kukubwira de yego niho tuba turi ndaza kukubwira okay clan. Mana we, cyokora Imana irihangana. Ese ubu Cyokora reka mbwira ibintu ndaza no kubivuga, umuntu wese utekereza nk'umeze nkawe ahindura imyumvire. Nakubwiye ngo ntawe uteze kugera ugifite uwo mutwe umeze utyo. Kamari, ariko reka mbaze mujye abantu iyo bakeneye no kugukurikirana baranza bakareba n'umuntu ugiye gukurikirana nawe. Reba nk'uyu muntu ukuntu asa, urumva bakareba umbabarire. Mana yanjye, cyakora disi nanjye Imana uzi ko ashobora kumva, ariko ibi ni byo byiza. Uzi ko ashobora kujyana ikomeze shasi ntabwo ariko twari panze. Yesu we, uzi ko ashaka kujyana ikomeze. Egera uboneka neza. Namweshye ari kugaragaza. Namweshye hano harandohara. Uzi ko ari sasosiyo reka waza amasuza. Wapi pe, utwo yatangiye kureba ngo naringize ubwoba mana yanjye, nanjye guhaguruka nkataha ngo nurukakashi. Ngo reba tangira usomekera vuba vuba. Nari nagiye kuvugishwa mana yanjye ngo mfite telefone, ngo kuri telefone hariho telefone ebyiri. Mana yanjye cyane bigize ubwoba ndabati ibaze ko nari nagiye kugira ubwoba atari batangiye kwiyumva. Yesu we, n'amarira yatangiye kuza mvuga ati ngiye gutega moto nsubire. Oya, ariko bari kugenda umvuga ute tako mboneye hari mbega umukobwa yari kukuvuga wenyine se nanjye yewe we duserega we wavugaga utatumaga mvuga pe ntabwo yaguha ngo ntanyumve nagira uto yakanyumva nkavasa umwana yanjye amakosa arajya kuri uyu nguyu ntandi. Oya njyewe rimwe na support ngo ngongera nga gusa arandeba hirya naringeze mvuga ngo reba uko asa ngo Yesu irande bati Yesu rata Sherifa Frank kujya atahita jama naringiye kurira pe. Ese iyo ubanza ukarira yari kurira sogo cyakoze iyo reka akavuga wenda yisobanura nibwo yayikora. Mu kanya arebye muri telefone numva ikiniga kigeze aha atangira gusomera ama message ndayibushe noneho ndamwaka kandi yicaga atangira guscrollinga agira ngo mbona message zirarangiye ndamwaka nongereka kirimo kabisa. Wewe wari ugiye kwisobanura nkaho uri mu rukiko. Umva soma iyo message nta yindi dushaka. Mana yanjye disi nabivugaga nikarumyaho nkaturika asana ko yageraga agaseka yaseka yatangiye guseka mbere ariko mu kanya ndavuga ati none nkumenya mfuye. Ese yo mureka nkanza nkamukurubangana nanjye kurira ni ukuri si ukubeshya. Ese nuko akore Frank ni ubwa mbere pe. Yego ni ubwa mbere. Hari undi muntu nawe turamushuje na Jeanne twakoreye Franka, iwe Desaje yakoreye Franka. Jari ya Franka nawe bayikoreye Nyampinga. We yakikorera amaboko ndakurahira. Narindize. Ngaho rero bwira abakozi ba The Sisters ukuntu wiyumva unabasobanza basuhuza. Mana yanjye we. Hello. Ibyo mboneye hano ntabwo shano kuri kwimana ukagira ngo ni wowe kandi. No, ni Kamariza inshuti yawe. Ni Kamariza. Nabonye nta kandi kazi twagukorera. Noneho yakomezaga mbaza ngo none se ngo tuzakora kuki? Ntambwa ati nzakikubwira. Ibaze yaravuze ngo ninjye no kunamuburanira. Yesu. Noneho guys murengo njyewe n'urukakaki. Nari ukuntu neze moto y'icyatanu ikanzengurutse nk'abati ngiye kongera nsubireyo. Ugira amagambo nabonaga n'abantu bakiri hasi wowe ariko nibyo kugira oya oya mana yo mwijuru. Ntabwo yari aho Ndagira nyine ni uko ujya arakaye. Iyi prank yanavamo n'isomo. Sibyo se? Ari abantu bameze batyo rata, banga gukorana n'umuntu ngo nuko akiri hasi. Hari abantu biyumve banga gukorana n'abantu ngo ni uko ngo bafite views ziri hasi. Kandi noneho hari igihe unakora n'ikiganiro kikarebwa cyane kuruta n'ibyo wiwe yakoze. Kandi nanone rega numenyeje uko bimeze ejo ushobora uracyari muri prank. Prank yarangiye, ahubwo ibyo turakora isomo. Babasuhuza rero babwira uko wiyumva. Mbese neza umva nenda kurira ariko biragenda bishira. Nitwa Cyusa Edus, umva. Ariko witwa neza Cyusa. The Sisters. Basuhuza nababwire channel yawe kandi bagende bakore sub. Cyane The Sisters, sinshobora gucikanwa n'ibiganiro byabo, ni byiza. Akora ujye kwita udubroka. Oya ntabwo namubloka kubera iki? Oya yongera kutureba izina ry'Imana. Uyu twavuganaga ngo bati ni umwana mwiza pe. Nyine ubu ngubu ndavuga ubu ngubu. None muzajya sinyisharinge. Oya ndavuga story atari we nakuvuga ati ubwo mboneye hariya. Umenya no kuvuga ngo ndakumona ikiganiro. Nari kwita mbisiba mu bwanyu, ni ukuri nakwita mbirekera. Sharige birababaje. Yesu yasha nanjye nabonaga ndi mu yindi sura. Wenje ni ukuri kumaze twari ibintu natinya kubwira umuntu. Oya ugomba kwimubwira. Wenje nabi rati ibintu dukoze ni ukuri hariho akandi hantu babikora. Nyine hariho ababikora. Turabivugana ko mu isomo. Ubwo isomo ry'umuntu. Nitwa Cyusa Eduse nkuko nabibabwiye, nkaba mfite YouTube channel yitwa Cyusa Eduse. Bakozi ba The Sisters munyarukire nukuri mumufashe nyine nawe mumukunde mukurikirane ibihangano bye. Akora ibintu byiza, akora utuntu twiza cyane. By the way, waba ukeneye guki sinumva ngo ucuruza n'imyenda. Nkora ibintu byinshi, ncuruza imyenda, ndi umu enjeniyeri. Si ubwo wampaye amafaranga byinshi. Ndayaguha. Wampaye amafaranga. Umu enjeniyeri, aba enjeniyeri bagira amafaranga. Ukeneye kwambara neza ukambara ukaberwa mbese. Noneho bijyanye na taye yawe. Abantu banini kuki abantu batoya? Oya abantu banini, ahubwo abantu banini burya nibo babarizwa ntabwo mubizi. Abantu barasara cyakora kameze narampinga yinga mukunda ariko reka umva ngaraguhinga yinga mukunda. Uyu nguyu kugira azabone umwenda we. Ahubwo nitwe tubona imyenda. Nuko ujya gufatisha ku mutayeri ngo fata hasigaye hasi imyenda y'abantu banini. Noneho ikindi wowe usobanura umwenda utabajyanye ku mutayeri. Ntugabanyishe. Abantu batoya bahora bagabanyisha mbese baba bafite umutayeri wa buri munsi. Dufite abatayeri bacu. No mu mujyi baba bakubwira ati umva turagukorera cyane rata. Mundi muntu uri hari inyuma nawe. Noneho mara asubira Rusaro nura muntu ninde muninira. Cyane Rusaro. Ako nyine taille zacu ako n'izindi. Ako mwakambarana. Taille française. Bahise bahindura bajya mu Française. So rero ku bantu banifuza kwambara neza mukaberwa cyane cyane abantu banini mwakamariza mwamuga. Banini nkanje mwagana Eduse. Sha mana yanjye we, sha nanjye hari amagambo namubwiraga disi mwumva Yesu. Sorry bazi. Oya nta mutima we nta sha nyine yari prank. Noneho murebe guys ukuntu nise mbikora nk'aho ari njye wayiteguye kandi kubera ni Kamariza. Kamariza nawe wayiteguye. Yayitegura neza neza ariko nyine birangiye nyine. Oya impamvu nari mbizi undi ko ari wowe wishoza intambara. Nta wundi. Rero Saro ntabwo ari kubishobora. Ari njye sinari kubishobora. Ariko mujye mwumva we. Noneho yagiye hajya muri telefone agatangira agaseka. Guys, urabona ndi gushaka ukuntu nyine ndi buzamuke mwiresha. Bose ukinjira ukana muri telefone navuze se urugo ninjiyemo bwa mbere nkahita mbona umuntu. Navuze ubundi umukobwa utanyitayeho. Yego rwose. Nkababwira twamuhaye karibu mureke nitahire ndabona mutangiye guterana amagambo. Avuze Kacyiru njye nyuma ye ahubwo arihangana njye nawe nahagurutse nagiye ntabwo nawe nyicaye aho ngaho. Ndahire. Ubuze watangiye kuvuga aya magambo yose. Ngenda mvuze ati mana yanjye ndabanza byibuze nisobanure ariko nanabase ndisobanura uyu niwe uratujya mu makosa cyane. Wese nta nikosa umuntu aba arimo. Ekibyo ni kwana bigendera yakubonye ukahita ujya mu ikosa. Yakuburanye. Oya buriya rero njye hari abamezerega kuriya njye ndabizi. Oya bibaho. Barahari nyine, barahari. Ariko ntabwo ari byiza. Ntabwo ari cyane, ntabwo ari byiza. Kuzamura, reka nkubwire impamvu atari byiza. Njyewe nakoze nkora ikiganiro bwa mbere nagikoze kwa Rose. None urabona ukuntu Rose bafite abantu benshi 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 benshi. Uzi ko anakwibukiriza. Ati se urumva twazakora ryari, urumva twazagira ute, twazakora ku kihe kiganiro. Ugasanga ahubwo ari n'undi utabanga reka nta mwanya mfite n'iki. Kandi ari no hasi wa mugani wawe. Ni ukuri kw'Imana. Tujye dufashanya. Waba uri muremure waba uri mugufi. Birafasha iyo ufasha umuntu. Rose aranakubwira ati none ubundi ikiganiro nawe nyikwemera iki? Kandi nawe kimufasha. Ariko n'ubundi nanjye hari abantu nzi bameze gutya bati wapi wapi. Barakora none se buri umuntu nanuzaye wa mugani 300 ubuntu ufite views 500 ukaza ufite 2000 uko twazajya gukorana ibiki. So mwabonye mwana yanjye mwabonye mugendekeye ukuntu bigenze turakwishimiye. Ni ukuri njye nanze kugusuhuza kubera ifite mikoro oya noneho Kamaremani washyize nabitekereje ariko ntabwo bya plank ngo yagiye ahubwo ntuze yigeze gukora undi avuga ati ntabwo muramaze ari ntabwo yari kubona ubusobanuro ntabwo nabitekereje shamba kamera yayibonaga pe ariko ntabwo ari kameramana hari ntabwo yari uko twambwiye ko yagiye twamwese ngo yagiye ariko umva bibabera isomo n'ukuri kw'Imana. Basi sorry ntimukakira abantu nabi. Yego sha kandi mukima abantu bamukora. None se hari umuntu waje avuga ngo erega buri twese tugira imyumvire itandukanye sibyo? Njyewe nshobora kuba mvuga ngo gufasha umuntu nta kintu nkuko bayirike badufashije sibyo? Ari nindi uvuga ngo umuntu utazajya uvuga ngo hari aho yageze ntago nzajya mufasha. Ntose nyene nicyo babwira ibyo ni imyumvire nyine abantu bafite kandi nawe nari mu rugendo turimo. Yego ni urugendo ni nkuko hari kamera ufite ntafite sibyo? Kamari sibyo rata nibyo se we urebye ugasubira hasi aho yatangiriye ugasanga hari abamufasha hari abantu uzi hari n'ababafasha bagera hejuru babarenzaho bakabihenura. Oya reba nka yago yageze ahagera ariko ni umwana mwiza style sibyo? Hari n'undi hari n'undi aragera Kamari nabuze bafashije bagerageje bagashaka kutagira kubijugunya njye ndababwira nyuma. So guys ko tubasezera kugira duhaye amakuru neza umwijujura. Tubasezere asebura tugambo tugire vuba. Guys reka tubasezere mukomeze mukore subscribe mugere no kwa Cyusa turashyiraho noza turamupininga mumukurikire mumukunde natwe mudukunde mukomeze muturebe turabakunda cyane. Bye bye mwa ciao ciao.